communiqué de presse numéro 005 par INC par CG par PKT par 2024. Ce dimanche 19 mai 2024, vers 4 heures du matin, jour de la Pentecôte, un commando non autrement identifié, lourdement armé, a attaqué la résidence de l'honorable Vital Kamerhe Lwakaningi Nkingi, député national et président national de l'Union pour la Nation Congolaise, INC en sigle. L'UNC condamne avec la dernière énergie cette attaque ignoble qui avait comme objectif l'élimination physique de son président national qui n'a eu la vie sauve que grâce à la miséricorde de Dieu et à la bravoure de sa garde rapprochée qui, après avoir abattu un assaillant, a malheureusement perdu dans ses rangs deux éléments. L'UNC demande aux autorités compétentes de diligenter une enquête pour déterminer les auteurs. L'UNC félicite les forces armées de la République démocratique du Congo pour la promptitude avec laquelle elles ont pu neutraliser les assaillants qui, après la résidence du président national, ont tenté de déstabiliser les institutions de la République au palais de la Nation. L'UNC réitère son soutien indéfectible au président de la République, chef de l'État et commandant suprême des forces armées de la République démocratique du Congo, son Excellence Antoine Félix Tshisekedi Tshilombo. Enfin, l'UNC appelle ses cadres, militants et sympathisants au calme, à la retenue et les invite à suivre les directives des autorités du pays. Fait à Kinshasa le 19 mai 2024, Billy Kambale Tshoto, secrétaire général. Je vous remercie. Mu gikoni basange isafuriya ntayihari basange umusoda yataye ikirato yuko yasinze byose babyite yuko ari u Rwanda iyo kariya kantu gakomeza kaza yuko ari u Rwanda kariya kantu ni kigahe gashaka kwereka amahanga buriya ntibashaka nabo bonyine ubwabo kwisenya nimbe bavuga ati ibintu bya M23 n'u Rwanda abasoda b'u Rwanda nibo bateye ibifaro mu makaya ba déplacé abasoda Rwanda nibo bazanye za misire abasoda b'u Rwanda nibo he barwana kuri pare M23 ariko Kivid noneho bakagezaho umuntu w'umukongomani uvuye hanze aza gukora kudeta byose bakabyitirira u Rwanda aka kandi ko kudiaboliza u Rwanda jusqu'à ce que umunsi kiseke dazosanga umugore atatetse azovuga yuko Kagame ari wamubwiye ngo ntakazateke lunch ibyo bintu ko birajahe ko birazanira abakongomani ki yego ubajije ikibazo cyiza iyo cyo kibazo ntago ari kibazo kiri ku rwego rwa Kinshasa nangwa kwa Goma ni conspiration iri ku rwego rw'isi hari ama ONG hari bihugu biri inyuma iyo conspiration noneho bambitse bafite nostalgie yo kugira ngo leta y'u Rwanda ihinduke FPR kurwe ku butegetsi alors bakabona ko nta yindi nzira babicishamo bakomeza gukora diabolisation kucyo babishinga bakongomani na Tshisekedi kubikora n'ukugira ngo basamure urwango rukomere cyane urwo rwango influence ubu hari n'abambasaderi basigaye babivuga kubera gutinya kuko natabivuga Tshisekedi arahita acana umubano n'igihugu cye kandi icyo gihugu cye gifite intere muri Congo
Alo bakumva ko bishobora kuzagera igihe byazamuka bakabona apu bakabona za sanctions z'u Rwanda ariko nk'ejo bundi byarabacanze kubona Paris yagiye gusinya amasezerano nako Kigali yari Paris basinya amasezerano ndakubwiye Kinshasa byaraye ni yari day national ati koma Fadenido Macron akosi biso alo bezo sunga biso alo akeko sinye na barwande buriya byabaye ni yari nk'abantu barwaye amacinya uwo munsi biriwe mese bari guhitwa alors ni conspiration ku rwego rw'isi c'est pas seulement ya Tshisekedi hari abantu babiri inyuma ibazaho Jean-Luc Mélenchon akora tweet ya mbere akavuga ati araregreta uyisoma urebe ati ahita bishinja u Rwanda kandi kubishinja u Rwanda bishaka kuvuga iki mu yindi analyse ejo bundi Tshisekedi yagiye Brazzaville ajya kwa Sassou atamuteguje ngira ngo arabikurikiye aramwita ngo nitinera zitinera icyari cyo mulingana bajya bavuga ati badi oni papa yenga inzererezi muri terme simple ya mulingana itinera ni yenga papa yenga do waza ko yenga yenga inzererezi alors kumva ko Kinshasa itangiye kudiaboliza meme aba Brazzavillois kubereka ko ngo u Rwanda ngo rwagiye gufata ubutaki wabo ngo après 20 ans ngo bazavuga ko Brazzaville ari yabo iyo conspiration itangiye kwambuka iva Kinshasa ya Brazzaville uba igikundi cy'aba jeune Brazzavillois bari gutegura marche ikomeye cyane kugira ngo iri accord ya coopération agriculture Kigali yasinye na Brazzaville kugira ngo Sassou ayisubireho alors qu'est-ce qu'il faut kwerekana ko baciye hariya nyine ni kwerekana ko iyo mirima u Rwanda ruri kuexploita muri agriculture muri akoro bagiranye na Brazzaville arimo izo ngabo zari zihishe donc zihishe muri iyo mirima y'u Rwanda ziza gutera Congo ntabwo ari ibipfu n'abanyabwenge muri planification ibyo batazi gukora ni byiza ariko gukora mabi umaze kumva iyo link yo link ni par rapport yira mirima Kigali iri kuexploita muri cadre ya coopération bafitanye na Brazzaville ye ya agriculture ko Kinshasa ishinja ko iyo mirima ishinja ko iyo mirima Sassou yayihaye u Rwanda kugira ngo ibe bazari yere yo gutera Congo juste bagomba gufata kandi gato ya gasa na true evidence yes. Kugira ngo ingireho mukuru kandi noneho baje kubisobanura bakavuga ati ntimuzi ko abanyarwanda bafite ubutaka kandi ubwo butaka rero kibazo shows drone buriya buri hakuriya ya Nsele iyo uri Nsele hari kuri batima ya residence ya Mobutu ububona iyo mirima ni juste iri hakuriya yayo akaba ati voilà dele bango bazima beleka kan face na biso ni muri ngabo ziri ni muri azari zishe donc ça soit les complices y'abanyarwanda kugira ngo baje binjize ingabo zije gutera iwacu muri cadre yo kugira ngo badiaboliza ba Brazzaville iyo akoro kugira ngo leta ya Brazzaville yisubire urumva ni conspiration iri ku rwego rwo hejuru hari ibihugu biri inyuma n'amaorganisation atandukanye donc alors kandi bifasha abakongomani kuzamura iyo hene ni iri gutuma bafata umuntu bakamutwika bakamurya urumva ko yamaze kwinjira no mu maraso y'abakongomani kandi urumva ni uruhene izakora imyaka myinshi cyane hatabaye impinduka y'ubutegetsi bushobora kuzaza bukanetralize icyo kintu t'imagine urumva hari umunyarwanda uzongera gukandira mu kira gihugu buro si n'umunyarwanda n'umuntu wese uvuga ikinyarwanda ufite isura nk'iyabo ejo bundi Kinshasa baherutse gufata abakobwa batatu b'abayombe n'abakongope je te jure bara bakubise n'ubu ngubu bari mu bitaro n'imiryango yabo yaje kuza nyuma bati no ntabwo ari abanyarwanda kazi n'abayombe kuko abayombe bafite amasura ameze nk'aya abanirotike nabo urumva urwo rwango ahantu rugeze umuntu wese ufite izuru rirerire umuntu uvuga ikinyarwanda umuntu ugira ute iyo conspiration maze Tshisekedi amaze kuyinjiza mu bantu urumva ni arme iri kumufasha kugira ngo abone population imuji inyuma mu manyanga nyine ari gukora kandi bakabashora muri ibyo mais lui qu'est-ce qu'il fait yagura intwaro akavuga ati bana ntabwo nabahembye nye ni gushaka intwaro kugira ngo mbakize u Rwanda abantu bagakoma amashati wiwiwiwi ati ntimwariye n'u Rwanda kuko u Rwanda rutabaho njyewe mba naguze ibiryo nabahembye ariko ntabwo nabishobora kuko ndi kugura intwaro kandi amafaranga ari kugira ute ari kuyashyira mu mufuka we c'est comme ça qu'il s'enrichit devant kuba faible nyine kuba duru kuko azi sociologie abikira gihugu azi ko bakunda kubeshwa iyo bababeshye ba
uba wabafatishije arabazi neza kandi bimubeshejeho we ni business yiboneye umunsi abakongomani bazabyuka bakamenya ko ababesha wenda bazahaguruka bamurwanye ariko kuya bamurwanye iyo hagurutse baravuga ati uruko pro Rwanda ugahita utinya ukajya munsi y'intebe ugaceceka bas Minister jambo ni byawe ya murakoze cyane na bahari umwanya no kujya usinyara kuko udafata umwanya mwinshi cyane ndi fine ahubwo reka nongeye nsubiza amaso mu bibazo mu batabashe gufata mike hari abagize batyo bati oxygen ibyo avuga ngo ibyo avuga twarebye uko bishirwa hanze bari abajinga bana expose oxygen turagushimiye cyane ku mucyo utanze undi harundi wabajije ikibazo na baravuga ati yibuke adusubize ikibazo cy'uriya munyamerika ari ikibazo cy'umunyamerika ngo wagaragaye mu mashusho ntago mwari mwagisubije nagishubije ariko nabiritse ko n'abantu yazanye nabo baba investisseur ngira ngo washyizeho ni foto yabo uracyayibona ya foto washyizeho yes byanze bikunze zose kanze ndebe ariko uturutse ibumoso urareba uturutse kuri uyu muntu ufite ishati y'amakarokaro ukurikiye nuri ukurikiye wambaye akantuza akaserikoro k'umukara n'ikoti ry'icyatsi doko hano nabetse ko bari baraje bakiriwe na ntuza na conseil wa Tshisekedi ngo baje nk'aba investisseur donc uyu nguyu ntabwo ari umusirikari wawe w'igisirikari cya Amerika ariko na azi by'ibikoresho by'imbunda iwanyu ngira ngo murabizi ko abantu benshi bajya bakora training ariko atari abasirikare ariko aba reserviste ntabwo ari umusirikari w'ingabo za Amerika ariko azi by'ibikoresho by'imbunda kandi ni inshuti ya Christian buro bari bazanye mu bya business ni mpamvu no muri la COP bazi ko bafasha ubutegetsi bafata ubutegetsi za minere zose zabikize zabizaba donc ni kuri abire tuvuyemo ariko ntabwo ari mubwire ko umuntu ntabwo ari ingabo ya Amerika ariko ni umuntu uzi ibikoresho by'imbunda umuntu ukora mu bintu by'ubucuruzi bw'amabuye y'agaciro ntabwo ari umusirikare w'igisirikare cya Amerika ariko ni umunyamerika na pasiporo ye turayifite Minister muri kunyumva? Allo minister? Yes, turabumva neza nari navuga. Minister nawe nta uzi uha ujya kuko baragushaka. No, hari ndi gusubiza Mike gifunze. Wowe shiraho nka ko hose kabiri wenda. Ndi ariko shiraho nka ko ye n'umuturage wo muri Maryland. Oya mfite coste muhire nawe nakugira coste ariko naye ndi kuvuga Mike ifunze niyo mpamvu. So ndakeka Maryland murahazi. Aya makuru bose na makuru kize kandi bose ndimo ndabaha abari bakutwumva Minister yes uranyumva oxygen uratwumva neza nge ndabumva ndabati uyo munyamerika tuwo atkomoka muri Maryland. Okay, muri Maryland. So reka twakire abandi bagifite ibibazo hari Nyundo hari Namukasi ndagira mwabaho umwanya nabo bakabaza ibibazo. Ya murakoze cyane bwana mwarimu oxygen. Njyewe na reka nze wenda nse nkaho ndibanda muri Congo ariko cyane cyane ndivyanjya ku kindi gihugu. Sinzi niba uri binyemerere ese iyi kinamico akeneye Kinshasa wayihuza gute nari amakinamico ari gukorerwa mu Burundi aho leta iyo ifata ubwagatarwa uranyumva hano muranyumva
ntabwo bakumvana ni nyundo bakumanuka gato isubiro zamuka yuko ntabwo barimo bakumva nje ndakumva ariko abantu ntibakumva za manuka gato isubiro zamuka okay none umugiye dutegereje nyundo umukasi nabavuga umukasi avuge nyundo aze kumukurikira ntaribe ya murakoze nje nashaka kubaza bwo kivu wenda ntago nakurikiye ikiganiro cyose ariko ninza kubaza ibyo yari yavuze aze kunyihanganira nashaka kubaza ni se ubundi ko usanzwe konzi cyo abantu bashaka gukora kudeta hari andwa bashobora kuba bakwataka cyane cyane presidence cyane cyane radio y'igihugu na televiziyo y'igihugu ese no kubera iki iyi kudeta isa nkaho yari imeze nko kwigaragambya cyangwa arimo très médiatique kurusha uko yaba iri actionnaire ni ukubera iki ese nibyaba bivuze ko itaba ari kudeta ya nyayo cyangwa yavuze ko ari nk'abantu bashatse bari bari muri guverinoma bashatse gukora nk'ikintu bakwita kudeta kugira ngo babe hari agenda bashaka gupushinga cyangwa narrative bashaka gupushinga bitewe n'umurongo waba bashaka kwerekana cyane cyane ko tuzi ko bakunda gushinja u Rwanda ngo rushaka gukuraho gisegeti ese ibyo bintu wabivugaho iki okay top kivu amwumvise top kivu aramanutseho gato sibyo minister top kivu yamanutse reka reba uko usubira kumuzamura reba uko usubira yes ariwo bita nyundo nyundo aze kubaza ari uko top kivu yazamutse kugira ikibazo batagisubiramo ma network ndi kubona benshi ari kubagora muhire yamanutse network zanze top kivu nanze mubaze ko bimeze umukasi byenda turaza gusubira kongera kuza kukubwira byenda usubiremo ikibazo cawe mu gihe top kivu azoba yamaze gusubira kongera kuhagera ariko yari ahari ariko kubera ikibazo cya network noneho nyuma yaho dusubire kuza gufata rero nyundo yari yatangije nawe biracika kugira ngo abantu bose bakomeze bavuga ariko antreta dukomeza tuganira abandi baza nkuko nibaza ko ari umukasi wari ukibajije umukasi wabajije ikibazo cyiza cyane nanjye nibyo narimo mbabaza mbabwira ati se kuki ibibazo byose byajaga kuri kamere bisa n'akantu ka conspiracy ariko bidasa neza exactly nk'ibintu bisa naho ari kudeta ko kudeta ivizia n'ubundi presidence ikavizia ama televiziyo ama radio ikabona kwirukira ku maparlement n'utundi ariko kugira ngo baje kuri Palais de la Nation baje kwa kamere ntabwo ari populisme ntabwo ari utuntu turi inyuma y'abantu babe bakina bafite amafaranga babe bashaka kugira ngo bigire popular cyangwa nimbe nka kuriya kwa kamere ashobora kuba yatowe mboso ntabishaka none akishira muri insecurity kugira ngo abantu babone yuko hari abantu bagaragaza yuko batamushaka vraiment umukasi wagiye mu kibazo gisa n'ico nange mpaye ndeke Raymond komeza usenga twumva hari umuntu bita Fidel hari umuntu bita Raymond komeza usenge wazamutse ntabwo tuzi ngo byagenze bite okay ndamubona ariko nta kibazo top kivu yaje kwanza oya ntabwo arazamuka okay mugihe top kivu ataraza reka tube tumurindiriyeho gato nari ndimo nkomanta kuri ako kanta ariko ntacyo Raymond nimba hari akantu wavuga ibo tubwira tube twumva dutegereje umutumirwa